kiganiro Queen of Hollywood ukurikira kuri Genesis TV 387 Canal Plus. Bon après-midi. Bon après-midi. Topic yetu uyu munsi ni age gap. Age gap. Ono umwanya uri hagati mu myaka ra. Imyaka irimo umwanya kugira ngo ushake se kugira ngo ugere umwaka umwe ugere kuri 5 harimo 2 3 ubwo niyo gakuvuze bitwaye iki nzi umuntu itwa bitwaye iki ndamwibutse 10 muri secondaire bitwaye iki oui oui yitwaga bitwaye iki bitwaye iki gukundana n'umuntu ukuruta cyane cyane ubwo ni imyaka ingahe uko cyane kuyihekote no kuyihekote cyane ushobora gusanga umwana w'imyaka 21 n'umugabo ufite imyaka 100 nyo cyane y'uyu munsi yego 121 ntibikunje na bira 80 nta kibazo 80 se yashaka umwana 21 bigashoboka abadasohoka mu nzu bahurira heze keka n'umwuzukuruza we yafashe ariko nta hantu bahurira kuko abantu bafite ino myaka 80 ni ba bantu baba mu nzu ajya gusohoka ariko bafite abantu bamutwaye abuzukuru ari bamutwaye kuko abana be icyo gihe baba bari muri za 60 abuzukuru bari muri 40 cyangwa se 30 aba 30 rero nibo bashobora kuza kumukura mu nzu abuzukuru zaba bafite baba rifite mu myaka 15 abo nibo bamusura none yahurira he nawe cyereka ari ikigereranyo cyo kuvuga ngo age wenda 50 na 30 ariko iyo bavuze ngo cyane twayibara mu myaka 100 y'uyu munsi niyo cyane nyine cyane numva ari ikintu kinini kabisa ese cyane ibingana gute ni 100 na 120 122 mbona ariyo baba bafite 125 iyo niyo cyane pe hari ikigero runaka cy'imyaka y'ubukure gikwiye kutarenzwa mu bateretana cy'imyaka y'ubukure ntacyo kuko umuntu w'imyaka 70 ashobora gushaka uwa 60 njye numva ko wenda byaba binagendeye kuri wa wundi ise uyu mwana yemerewe gufata indangamuntu cyangwa se nyine yavuze imyaka y'ubukure mu guteretana ni 21 kuko kuba yafashe irangamuntu ukamuteretaho bakabimenya ribira gutwara so mu biro byerekeranye n'ibyo guteretana n'ibindi ugenda ku myaka yemerewe yo kuba ufite uburenganzira bwo gutereta wa muntu kuko hari icyo bateganya rega ugiye kumutereta ushaka iki icyo rero gisaba 21 nago ari kumutereta ngo mujye gukorana homework oya si no kumutereta ngo ku ishuri ajya gutwaza bag oya ni ukumutereta harimo urukundo 21 rero niyo yemewe iyo niyo myaka y'ubukure kigero gikwiye ni 21 rwose kandi murayirengeje ko twicaranya ikibazo cy'uko 21 esike yajya gushakana n'uwasasa gutereta aho barimo baravuga gutereta ntabwo ari kuvuga gushakana bavuze guteretana umuntu w'imyaka 50 ashobora gutereta umwana w'imyaka 21 kumutereta yamutereta gutereta sese kwa uri mwiza ma igikobwa uri mwiza urasa neza nakubonye ndakwishimira ubwo ngo uri muri mudi yo gutereta ariko kuba kwishimira umwana w'imyaka 21 ni bibi none se aho atari mwiza kurenza wowe wa 60 ni hehe ubwabyo ibyo uvuga biragaragara biraboneka biraboneka birigaragara ko umuntu wa 60 yabwira agasira ngo uri mwiza si ibintu byoroshye bifatika bigaragara icyaha se kirimo ni iki yaba munuta cyane ntabwo amuruta kumutereta ndetse kumuruta cyane ubundi cyaba ari icyaha sinzi icyo uri gushaka kuvuga icyaha ni ikintu cyose gifite amategeko agihana nta hantu handitse yuko umuntu w'imyaka 60 iyo abwiye umukobwa w'imyaka 40 yuko ari mwiza ari icyaha niyo wabwira uruhinja ngo uri mwiza nta cyaha kirimo akenshi usanga icyaha kiza mu ihohoterwa ariko aho ngaho nta hohoterwa rihari uri gushima ibyo Uwiteka yaremye akenshi usanga akenshi dushaka kwishingikiriza kuri opinions z'abantu iyo mwanditse gutereta bitandukanye no gukundana ushobora gutereta umuntu ariko ntimukundane
You love her. Mutandukanye gukunda umuntu no kumutereta. Sho gutereta umukobwa rwose mukamutereta akanishyira muri mudu kandi utamukunda. Muzabirebe hari parti imwe abahungu bameze gutyo. Ubwo gutereta umuntu ko nakinambira wajya kumva akweretse girlfriend ngo nibintu yambiye kubera iki wishyizemo kukubwiye ko usa neza, uri mwiza, useka neza, utambuka neza. Wambara ukaberwa ugahumura bagahumurirwa ibyo ngibyo ntago bishyiraho yuko umuntu yagukunze akubwira ijambo rimwe ndagukunda arabivuganye niba rero mu bintu bakubwiye atarimo ndagukunda ndejo umuntu ntago agukunda niba kandi ari kugutereta ibintu byose avuga ari kugutereta ntago biranyizwe n'ijambo ndagukunda birangizwe n'ijambo rivuga ngo ndagukunda wanyemerera tugakundana nibwo gusaba urukundo nyine kugira ngo nawe nurumuha mujye mu rukundo kuba unkunda ntago bitanga uburenganzira bw'uko nge nawe dukundana ni wowe unkunda ariko nta burenganzira bwo gukundana kuri ngiyewe naguhaye nubinsaba nkabikwemerera aho ngaho ufite uburenganzira bwo kuvuga ngo turakundana kuko warabinsabye ndabikwemerera kandi nkwemerera kugukunda mutandukanye rero ko umuntu akubwira ngo uri mwiza urasa na bike amazi yo kwiteke mukobwa jana ikibasumba umuruta sate igikobwa urateye nk'igisabo ibyo ngibyo nibisanzwe kuko nubireba umuruta asate nyine kuba uteye nk'igisabo ntibikugira igisabo bamurekate nibakure kutete ntago bituma uteta kuko kereka bagutetesheje hari ibintu mugomba gutandukanya ni ibintu by'ukuri umuntu agwa ngo ndagukunda ntago mukunda nagusaba urukundo rero akabwira ati ndagukunda icyo ni kimwe ariko ndagusaba ngo unyemerere niba nawe wampa urukundo ukankunda none tukabona gukunda umubwire uti ndabitekerezo cyangwa ntabyo nguhaye atwari urukundo rwe kandi nango kuba njyewe ntemeye gukundana nawe bikuraho ko ari bunyange iyo rero ni indi erreur abasore bakunze gukoresha kuko kenshi nibo batereta akakubwira ngo urankati oya akakubwira ngo ukamubwira uti ntabwo bikunda ko duko ngukunda utize kubera iki wenda akagita kuvuga ngo mfite undi cyangwa se mubo nifuza gukundana nawe ntago uri muri urwo rugero bikakurakaza ariko ukavuga ngo okay ngo nanjye ndakwanze akenshi murangiza mwumvuze ngo ndakwanze ahagenda gukunda ntihazamo ndakwanze niba mukunda iyi ngendo ntago ihindutse kandi ingendo ye ntago izaba confirme yuko yakubwiye ko agukunda ariko nyine ikibazo akwese si ukizi oya banza wumve iki kintu mbere yuko ubura na pole kuba ukunda daf sibyo kuba ukunda daf umukundira demarche ukunda odeur ukunda imiterere ukunda imivugire imirebere uburebure ndetse na kara y'uruhu ibyo byose rero kuba ubikunda ni wowe wanyuzwe n'ibyo umwifuza ibyo umukobwa afite ukabikunda ariko nago ko dafrozi umusabye ngo mukundane wagasanga kuri lisite y'ibimushimisha ntabwo ibya pole biriho biri wenda kubyandese ku by'undi mutipe Jay Rwanda example noneho wowe akakubwira ati ntabwo bikunda ukahita usubiza uti ndakwanze kandi icyo wakunze ingendo ntiyahindutse itaye ntiyahindutse imivugire imihumure everything biracyahari ni ukuvuga ngo uba wivuguruje bivuze ngo na mbere ntiwamukundaga waje kumureshya ariko nta rukundo rwari ruhari kuko ikintu ukunda urukundo rwacyo ntirushiraho niyo gipfuye ubwo umukigikunze kuko niwe kiri mu mutima wawe gukunda ingendo atambukamo ntabwo uba ukunze uriya mukobwa ahubwo uba ukunda ingendo agendamo
kandi riya kuba kwanze ingendo ntivaho kuba akwanze parfait ntago iva ku isoko kuba kwanze inseko ye ntago izahinduka so rero bikwereka ko wowe utwara urukundo mu magambo wa Terese ariko adafite ireme ubwo ndo utatandukanya gukunda no gutereta usubwo ibyo bintu mwumva bihuriye kandi kuba wakunze umuntu wakunze niyo navuga ngo true love never ends urukundo wakunze ntago rushira kuko wowe rukunzeho niyapfuye urugumana muri wowe kuko ibyo ukunda uzabona undi muntu useka nkawe niba ari ubwoko bwa parfait runaka mu gihe iyo brand itarava ku isoko niyo yanava uzavuga ariko kera habagaho parfait yitwa gutya na gutya ihumura neza narayikundaga bivuze ngo iyo odeur uracyayifite muri wowe so ni gute ibintu ukunda bigenda kandi wowe ukiriho so ibyo ukunda nabo ukunda uko bateye bishira upfuye wibwira umukobwa rero ngo ubwo nanjye ndakwanze mubwira uti urakoze none ujye gushaka handi bashobora kwemera request yawe yeah sibiri simple n'abakobwa bahita barakara iyo mukundana ko tawibonera undi none wo murusha bya bindi bikakunyura ati hoya wambwe ko nkunda njyewe nanjye ndacyarimo nise wowe wabitangiye yes narabitangiye ariko mu byo nagushakagaho mbonye wowe nabonaga uri kuri muri small mbonye medium kandi ibyintu nkunda ngize amahirwe nkabona triple x XXL najyamo cyane sinirirwe mfata kujya ufata small utuntu duke kandi hari byinshi ibintu biroroshye rero sirtyo kubyumva mu bitekerezo byacu ubundi ibintu biroroshye umuntu nakubwira ngo ntago bikunze ntabwo bikunze ariko kuba wowe bidakunze kubana nanjye kwini ntago bikuraho urukundo njyewe kwini nkunda bya bintu byawe cyaho bikuraho gute se ukiriho nkikubona se niyo wanagenda n'ubundi nabikunze mbere yuko nza kuguhitamo nabanje ku creating the man of my life ndashaka kumeze gutya na gutya na gutya na gutya noneho wowe se uraza kubinkuramo gutese kandi mbikunda deja so kubifitingamo ntibigwa uburenganzira bwo kuvuga ngo nimbyikuremo ntubifitingamo wowe ntugiyemo ariko nzahura n'abandi bafitinga muri ibyo ngibyo ibintu si simple ku buryo uyu ataba muto cyane cyangwa akaba mukuru cyane cyangwa akaba barutanwa cyane biterwa n'icyo utereta ushaka niba umutereta ngo azaze gukora marketing numva ntacyo bitwaye niba ibyo bintu byose bagita gutereta rega tizi ba mutazi amagambo bakoresha yo gutereta dosiye rero no gutereta umukobwa sirtu yuko hariya uvuga project iyo dosiye nari ukavuga project ya marriage it's simple ati ndi kumutereta kugira ngo azangeze kuri connection yes ibyo biranahari kubona ko wa mukobwa afite abantu bagendana nabo cyangwa abantu bazina cyangwa mu muryango we bafite bya bintu ukeneye andene akaba ari nahucaho wamubwira ko ari mubi kandi ushaka connection nzanasohokine nzabanagendana nabo naho ikigero cyo kimenywa niba ari ugukundana biterwa na nyirubwite umugabo ukuze ari icyo ashakira wa mugore ikintu ashakamo umugore we rero niba ari ashaka umugore mwiza wo kureba akanezerwa bagasohokana akamubyara abana beza gusa kuki umubuza gushaka wa wundi ariko niba ashaka umugira inama nawe arashaka nyine akurikije capacité intellectuelle y'uwo mukobwa ntabwo bivuze rero ko abantu bose abakobwa bakuru bose bafite ubwenge bwo kuba bagira inama abagabo b'abantu ntabwo bivuze ko abagabo bose bafite experience de vie yatuma wa mukobwa mutoya amugeza ku cyo ashaka ibi rero ni ibintu bitandukanye age ntabwo ariyo iguhereza igisubizo cy'icyo wifuza kuri wa partenaire wawe cyangwa se mu buzima kuko you get married ariko ufite the project of that marriage cyangwa se that couples ushaka cyangwa uwo muryango ushaka gukora niba ubona atazazi kugezaho surajyahe urashaka urakuze urashaka umuntu kubyarira abana barere ushatse umuntu nka bibi ubwo cya kindi bavuga ngo wenda ngo kigero cy'imyaka icumi ngo iyo harimo imyaka icumi ngo umuntu abakuruta cyane nyine like
mamu abakurusha erega ashaka no kuba atakuruta na experience nini mu buzima abakurusha erega experience ituruka mu buzima wabayemo banza umbe experience ituruka he mu buzima uba mu munsi ku munsi umwana avuye mu rugo bamwereje ku ishuri arangije primaire arangije secondaire bamujyanye muri université baramwishyuriye arayirangije yigiye masters arayirangije uwo ngo ukavuga ngo amazi imyaka myinshi ngo ngiye kumutwara ariko ubuzima umutwayemo ukeneyemo nyine bwa bufasha niba tarabubayemo nta kintu azagufasha niyo umurusha imyaka 30 cyangwa se niyo mwamunga niyo yaba uri munsi ye nta kintu azagufasha ikintu azagufasha kereka niba ubufasha umukeneyeho muri ya myaka muri ya rukundo rwanyu ari ibintu yize muri university no muri masters ariko niba viyo hanze atarahuye nayo none se kuko uru rukundo bavuga rw'umugore n'umugabo n'ukubaka urugo none se umuntu ntugiye gushaka mu divorce ugiye gushaka wese n'ubwa mbere agiye gushaka kandi nawe n'ubwa mbere ugiye gushaka experience se ni iyi yabashaka cyereka experience yo kwihanganira ibibazo ibigeragezo ubuzima kubura amafaranga kuyabona ibyo ngibyo uzarishakisha mu babizi hari n'abatoya babizi akurikije ukuntu yaravutse ariga ari ku buzima nibwo ari bworoshye arashakisha ku buryo ajya kugira 22 afite experience abantu bajya bakunda kuvuga gukoresha nk'imvugo iti ngo njyewe buriya nkunda rero umuntu wakuze udafite ababyeyi be bombi cyangwa se afite umubyeyi umwe ngo abo bantu bwose baba bari macuba niwo wamubona ku myaka mitoya bwose bari macuba so ugasanga nk'icyo kintu kubera yuko yumvishe ko wenda kuba yarakuze muri iyo kondisiyo muri iyo situasiyo byamuhaye yuko akuze somehow ubwo rero akatuma nyine mushakira kubera ça dépend ari gihe majorite abantu bakuze gutyo bafite baba bari macuha kubera ko abandi hari ibintu yashoboye gukora ku giti cye akabimenyera bikaba experience ye muri ubwo buzima kubera ko abandi babikorerwa n'ababyeyi ariko ntago bivuze yuko ari bose kuko hari n'igihe urererwa n'ababyeyi ugaca muri iyo experience bitewe n'uburyo bakureze so ntago washingira rero kuko umwe Imana yamwatsa ababyeyi uwo yabahaye ngo rero we ntago ashoboye hari n'ubu imfubyi kandi byo ntabigire ntanabimenye nabyo bibaho ibintu byose ni nyirubwite ushobora kugira experience ariyo mpamvu nyine habaho uru rugendo rwa relationship mbere yuko mubana rubayeho kugira ngo se umumenye umenye ubuzima yabayemo umuntu akubwira ngo ushaka ngo njyewe ngo nakuze nabi ngo utabira gutya nababyeyi mfite nakuze ndifubye ntumubajije experience y'ubuzima yabayemo wowe usaba ngo yo ngwihanganira umugiriye impuhwe yes ni byiza mugirira izo mpuhwe kubera ko atababonye kandi yabifuzaga si wowe wabiteye nta n'undi wabiteye n'Imana yabatwaye ariko noneho kuba muri ubwo buzima wabayemo butari bwiza ma vi yawe experience wakuyemo iyo rero uko mugenda muganira uko bitewe n'ubuzima bayemo kuko ntago abantu imfubyi twese tuba mu buzima bumwe nanubwo duca muri mwe kandi twese turi imfubyi umuntu ushobora kuba imfubyi uri mutoya nubaye imfubyi akuze mwese mwitwa imfubyi wa wundi ashobora gutangira kurira kubera ko ari imfubyi afite imyaka 50 mu gihe wowe wariraga ufite imyaka 10 ariko mwese akababaro muraza kugira ngo mwabuze ababyeyi uko mukundaga uwawe n'uwawe n'uko yamukundaga nubwo yamubonye ariko nta muntu wifuza kumubura so experience rero wakura mu ngo zaguye experience iyo mubuze de 50 ndamuguye de 25 so mpamya ko rero iyi relationship ariyo wakabaye umenya experience y'uyu muntu utitaye ku myaka ukareba imyaka afite ubukuru arayujuje yego noneho se ibintu wifuza uwo muntu bitewe n'ibyo ushaka urabona experience afite imatchinga na partenaire wifuza mugihe rero bidahura na partenaire wifuza ntago numva ngiye warebera ku myaka ngiye ntago ndi umuntu urebera kuri age neberaho no kuba umuntu akuze ariko ntakirimo cyo nicyo kibazo ariko kuba ari ufite imyaka 40 kandi experience n'ubuzima n'ukuntu maturite yawe bihwana na 40 sava
ariko kuvuga ngo ubwo nshaka umuhungu w'imyaka 30 ngo nyefite 21 arabakuze iyo 30 ye afite mikisi ngo ndushe imyaka myinshi ngo kubwa ngura mutipa ndushe imyaka myinshi nago twashakana ngo kuko ndushe imyaka 15 abakira bajya go bashaka kandi ayimurusha kusanga umugabo afite imyaka 40 bamushyigiye umukobwa imyaka 16 kandi akabishobora inshingano zanjye ngewe nizi izuriya nizi ese ikintu uriya ashinzwe n'icyo nshinzwe ntashobora ku managinga muri iyo relationship tuzagirana ni igiki imyaka iragushuka ni imyaka amaze abayeho ariko yabayeho gute njya kureba nyine ibikuntu yabayeho hafite imyaka 40 akantu karakubita akarira akandi akavuzindura ahandi umuntu aramubwira ati ntabwo yamuhamagaye akarira utambeshye ubwo se urumva atandukanye n'umwana w'imyaka 20 ngo hoya ngo we nabuze urukundo ukuntu rubabaza wakabaye rwose n'ubwa mbere ngo hoya buri munsi barambabaza ngo n'ubushize n'ubushize none wigiye iki muri uko kukubabaza uwo uko urize mu myaka 10 ishize ni nakukirira nakubakikubabaza warasanga ikintu mu baje wakimusobanurira hatari kuzi ko ari byo none ukibaza n'abasore benshi muri iki gihe bari gushaka abakobwa bakuze bibwira ko ariho bazabafasha this relationship ikintu bahunga barahunga gufuhirwa nicyo ahunga ikindi ahunga arahunga wa mukobwa hari ibintu umwana mutoya w'umukobwa bakunze gusohoka nyine by'imyaka nyine turabizi age y'umutoya nyine ukuntu imeze adolescence nyuma ya adolescence nyine amaraso arashyushye musohoke ariko bibi yaragenze akaguru kararushye uramubwira gusohoka ahantu umubwiye arahaza gufuha ntago ari kugufurira cyane no gufuha ntago afuha kubera ko yarabirenze ibyo yafuhiraga yarabihaze tubyite gutyo icyo aragufuhira ngo avuganye n'abandi kandi abantu bamaze kuvugana mu myaka wowe wari utarakura ni benshi ku buryo wowe niwe watangiye kuvugisha utazagera ku mubare yabo bahuye kubw'ibyo se arakora iki kintu ngo yanguriye ntagwa ndushya ngo ntagwa mbaza ngo uri hehe uri uzi inshuro yabajije ngo uri he ukuntu zarangiye byarangiye tuje yisanze aho nyine ni nk'umubyeyi umubyeyi iyo ufite uruhinja buri segonda ibitekerezo byawe bigera ku ruhinja ikintu cyose wakora harimo uruhinja iyo umwana ageze mu myaka 10 ntabwo ubuki ibitekerezo bya bikimujyaho nk'uruhinja iyo ageze imyaka 20 ibitekerezo byawe ntabwo bimeze nk'uw'imyaka 10 cyangwa uruhinja iyo ageze rero mu myaka nk'iyanyu nta nubwo umutekereza upfa kumva ko ariho gusa atapfuye amakuru nyuma y'icyumweru kimwe se n'ukwezi kurashije iyo ageze amahirwe akabazi amakuru yawe ko uri amahoro mana yanjye yaba ashaka iki noneho rero mbwira rero nk'abibi wanjye hano ngo arita ku mwana ngo w'imyaka ngo 25 ngo aramufuhira icyo gihe bibi yaba yarabuze akazi yaba afite umwanya wo guta iyo egisperiyanse urayizi arakubwira ngo ngiye muhazi utisawa yavayo ati ubu turaye duhagaze kuko wabibayemo uramureka age will tell ushobora kwicara n'umuntu mukaganira ukumva ibintu akunda ugahita umenya imyaka ataranayikubwira uramubwira ati tugire ubafoto ya utigendere ati se tujyane tujyane n'abandi it's okay ngewe tuzajyana mu kwa 11 kuko nibwo ufite gahunda yo kujya muri vacance urwo rugendo Kigali Rubavu wari urugenzi urarugenda ugera aho urushyira mu mutwe arebisi urazizi ibintu byose biba muri etajeri kwa Nyirangarama no muri cya cyokezo urabizi n'ubiteka uzi izina rye ye data uribuka ko uyu munsi kwa Nyirangarama iyo uhageze ujya kugura ibintu ugasoma muri bisi uribuka ko igihe cyacu twagendaga wasangaga hari n'itorero ribyina wowe nta nubwo aribona bashyiraho kino cyapa cya Nyirangarama I know the place uyu munsi nabuze umwana kujyayo bamureka akagenda
bagishyizeho twebwe nyuma yiro muhanda tumenye gukurikije imyaka dufite undi akakubwira ati twacana ati kuri kwinyangama ndahakunda wakwibuka ukuntu yari stop over yanyu like every weekend ibyo rero edge rwose ni imibare kuba muto no kuba ukiri umwana muri relationship bivuga iki mugisubize nama kuba muto kuba muto umyaka no ku yego no kuba ukiri umwana muri relationship bivuga iki iringwe iki yatera ko turi gwana dusinye ko mutari kuvuga so kuba muto ni igihe gye kuri kote y'ubuto y'imyaka y'umuntu ni igihe utafite utaragera igihe cyo kwemererwa ko wajya mu relationship oh yeah aravuga kuba uri muto 21 no kuba uri muto muri relationship kuba uri muto ushobora kuba ufite 25 ariko none n'umuntu muto muri relationship ko relationship nayigira igihe niba mvuze ngo ngewe nemazemo 7 years so ntago ari mikeya undusha wayimazemo 10 ans bagashakana waranduta ahubwo icyo gihe ndaheta nibaza uje nawe kwibaza mu kibazo ngo bajije kubera ko niba narabaye imwe singa aho kuma igisubizo ugiye kwibaza iya kubera ko na muri relationship nta kuba muto numva ari igihe kibaye gito muri gute muri kubaka cyakintu mujya muzamuka wenda igihe gitwara muzamuka mujya muri muyende etape ariko niba ari za zindi zacu dukundana imyaka ibiri ejo bikarangira ubundi ejo bikarangira numva iyo ngiyo atari relationship numva ari igihe kiza ni ni pafu what is this na ukoze yo kavayo ukoze iki what is this ariko ni mu mazi kujyamo uvayo kuko ananjye gasera bate nuko ari umwanya w'igihe mwamenyene n'umuntu mwubaka cyakiri mwinjira ariko kuvuga ngo numva ari aho ngaho igihe mwafashe kugira ngo mugere kuri ya step yindi numva ari icyo ngicyo kuba gitoya pore wowe nge numva kuba muto ikintu ngiye ndi kubitekereza numva ko juste atari kuva ngo ni mu myaka gutya gusa ahubwo ari ukuba hari ibintu utari wamenya muri relationship utari wagira ute utari wa turimo nyine nge n'uyu mukobwa ati muri relationship noneho nkaba ndi muto yuko kuba hari ibintu ntari namenya ugasanga hari ibintu runaka ntari namenya nyine muri byo muri iyo kapu muri mwe none icya kabiri rero kuba nkiri muto rero ni ukuvuga ngo noneho ari umuntu twabaye ba ni example ye ushobora kubarana pendant 4 ans muri iyo relationship ariko utaramumenya ubwo wazavuga ngo namaze 4 ans nyine wowe utaramumenya ukimenya epi bikaba byanahagararira aho ngaho kandi utaramumenya nonese ubwo wavuga ngo ni uburebure bungana gute se igihe wundi kureba uburebure uko wabyita ibyo ntabwo bavuze igihe ariko bavuze kuba muto Okay, bwo kubingira kuba muto no kuba ukiri umwana muri relationship bivuga iki? Ni ukuba utazi uko batereta. C'est une question. Ni ukuba muto mu myaka y'ubukure. Ni ukuba utarasobanukirwa n'ibyo urimo. Ni ukuba ibyo uwo mutereta nashaka atabikubonamo cyangwa n'agasuzuguro kavuye kubikwise. Kubikwise kukubwira ngo uri umwana muri relationship se cyangwa mu myaka yes muri relationship rero ushobora kuba umwana muri relationship ukurikije uwo wagiye gutereta njyewe numva umuntu muto ni umuntu udafite experience without experience uracyari umwana muri relationship kuko relationship irakura iyo umaze rero kuyimetriza nibwo ufata umwanzuro mu gihe ujya kwa pole ugasanga pole aravuze ati adafu ibi ngibi gutya na gutya na gutya na gari gutya na gari gutya mbishaka akajya kwa Arine Arine gutya na gutya umuto ya nindeze ni pole kuko ni utazi icyo ashaka ngo akigereho so niba ushaka gukura muri relationship urajya ahantu uhigire uhametrize kandi uhasarure bemere na challenges burya kuba nakoze muri muri zino ndabyo zisagurye hazikoramo imyaka 10 ufite experience imyaka 10 nundi wajaga kuramuzira ndabyo umwaka agakora muri izo umwaka agakora hari iyo umwaka umuto ninde
nukoze imyaka itatu ahantu henshi kurenza ukoze ahantu hamwe imyaka wa undi ukuhatinda niko ugira experience ni kukura ukumenya uwo muntu ubenye ibindi wowe uri gukura mu mubano wawe nawe kukukura mu mubano wawe n'umuntu umwe mujye wa mubano rero uhagaritse ugapfa ugatangira handi ntago ari experience uzakura hariya ngo yimure kuko gasira batandukanye na Queen Love cyo gere rero iyo experience nta ihari gusa ngiye nkumva ko kuba nge mpamya ko yabavuze ngo uri umwana ari umuntu mukundana ni bitekerezo ntago ari uburyo umuteretamo ubwo icyo gihe iyo muganiriye ababona ibitekerezo ufite bidashyika ku byo yagu expectingaga ko ufite none akavuga ati yaracyari umwana cyangwa se bikaba biterwa na experience y'ubuzima ufite usubwe nago yaba ari insulting oya ariko afite uburenganzira bwo kuvuga oya nago ari abuse ko ntahantu bayihanira ikintu cyose kiza kuba abuse kigira itegeko rigihana nta muntu uzavuga rero ngo agiye ku ngo ugiye kuri ribu uramureze ngo yarambwiye ngo nagiye kumutetera arambwira ngo ndi umwana abatugombwa na za limite twishyiriye yego niba rero udashaka kuba umwana nujye gutereta menye utereta nibyo umubwira kuko ugomba kumwiga uyu muntu niba koko hari urukundo w'umukunda by'ukuri nawe agomba gukunda by'ukuri iyo bimaze kuba ukuri se bibyara iki ukuri ni ukuri ni kugira ubunini kugira none se ukuri k'umuntu kungana iki kungana ubusa Nibyo hari ukuntu hari ukuntu mba numva yuko uyu muntu kuba ntacyo ntwaye ntacyo dupfa nta kindi nta rukundo ruba rurimo sibyo numva yuko end time byose shapiraho pe baranatubona wenda njye twanabonanye biraho nzaboneka mu kwa gatatu rero nzaza muri stamati tsuke ntacyo rwose aho ariko noneho meanwhile in case muri ya minsi rero akaba ari undi muntu turaho ngaho nawe nyine ubwo urukundo rwo kuri ruri he ubwo bya bindi by'uriya nibyo by'ukuri kuko end time tuzagira ngo nase bizu te ko we arufite nyarwo kuko nabwo muri kumwe naze mu kwa gatatu tuzapanga ati rero nugaruka mu kwa mbere tuzakora mariage ati rero nacyo busubiyeyo ariko mu ino minsi ngomba ko biriya ko yaba ni nk'umwana ariko ibintu ni na bibiri nukuri ugasanga mfite umuntu ngo like my girlfriend reka mbikoreshe iyo mvugo nubwo girlfriend tutazemera sibyo my girlfriend mfite girlfriend wa wundi dukundana byo kuvanga uyu muntu turakundana ndamukunda ndi umuntu ushobora kuba nakwereka niba acunda umuntu ushobora kuba najyana mu bacuti ndi umuntu ni iki ariko nkaba mfite n'undi mu Erega nshaka kugukunda se nkutware iwacu se nkutware no mu bashuti mfite sinzi n'indi zina namwita shoshete wenda ok mukanya bamwita amasoshete shosete mfite umuntu wundi ni wa wundi nahamagara amashosete ugasanga ni wa muntu nahamagara amashosete urayazi reshosete ni amasogisi ku nyine nangiye kumva twa tudomo two kumutama fosete ngo ni uwo ngora ngo umukunzi we ngo birenze ngo nama ni amashosete amashosete sibyo aha sibyo ariko si kuri umva mfite abarebye n'ibyo nshaka kuvuga uwo muntu hari umuntu wawe niba mba uyu ni girlfriend wanjye sibyo cyagiye numva yuko ibintu byo ku byo kuryoroshya ngo mu buzima n'iki n'iki mfashe gahunda niwe nahita ni Mariya nawe uwo muntu nkaba mufite none nkaba mfite na ba bandi nshobora guhamagara ku wa gatanu saa mbiri nari nge mfite nkamubwira ati nsanga muri ghetto nsanga hano ni ryari ni ku cyumweru ntari nge kuko ndi habahiriwe izuba ati uvayo mu rugo twirirwe duteka ari aho ngaho uteka mu rugo uyu munsi sinshaka kurya ibiryo bya resitora ari twa twayeho gutyo ugasanga ngo ngiye sinshaka ibiryo bya resitora niyo nkumbuye ibiryo byo mu rugo noneho nkahitamo amagara nyine nk'umuntu muri iyo minsi dusekana ati vayo twirirwe mu rugo akaza nyine bikaba biri aho ngaho rero nkumva yuko abo bantu emusire karaso
So sad. Oui, comment est-ce que vous voulez dire que tu n'as pas de ça? Ah, I'm living my life, but not like that. Nago rero agomba kuba included someone else's life kugira ngo ubashe kugira ushobore kubaho ubuzima bwawe nuko ukoresha abandi ubuzima bw'abandi se no niba ushaka kubaho jya muri ghetto yawe uteke kuri ryo zuba rikubere sauna nurangiza woge urya ibyo watetse and you sleep ari kureke kubeshya ikintu kitariwe so iyo bije kuri age gap rero wenda muri relationship mumaranye giye nibindi cyangwa bigazakomezaho harimo ingaruka ingaruka izamo ni mu bikorwa by'umunsi ku munsi uburyo mubanye uburyo mugendana uburyo mukundanamo challenge y'ubuzima nago mwese muyifata kimwe mujya ahantu uriya mugabo ni mukuru iyo mugabo ari mukuru afite umugore ukiri muto arusha imyaka 10-12 it's okay surtout yuko umugabo azi inshingano ze no kuzubahiriza nta gap ijyamo kuko no turi kuri gap age turi muri iki kintu kirimo iyi gap rero nago ari numbers muri relationship ni gap ya relationship muri babantu bafite numbers so iyo gap rero ishobora kugaragaramo mu bintu muri project muri gupanga kuko ntago relationship itagira project ibaho izo project mushobora kutazumva kimwe bitewe na ya myaka uko ukura ugabanya project ndende kuko ubona ko utazazishobora cyangwa zikurusha ubushobozi n'icyo gihe ntago wambwira ngo urigeze mu myaka 50 ngo kandi urimo urapanga projet ngo igomba kuzaba successful mu myaka 30 ufite imyaka 80 ntibikunda ariko wa 30 gupanga muri 30 birakunda nzajya kujya muri pension ngeze kuri ibi ngo byamworohera kandi wowe partenaire wawe uri gushaka uyu muri relationship no kugira ngo mugerane kuri ibyo bintu nyine nibi igap y'uyu mugabo w'imyaka 50 agashaka umugore w'imyaka ngo kugira ngo bitaba cyane ngo bagomba gushaka umugore w'imyaka 45 kandi yifuza abana 5 ntago bikunda kandi ashaka ko umwana wese avuka neza byibuze mugakurikiza abana neza hagati y'umwana n'undi arimo imyaka 4 ntago bizakunda ariko nashaka nk'uwa 25 bizakunda ko muho umubare w'abana ariko nawe na wa mwana w'imyaka 25 ugiye kubyara abana ashaka kureba uyu muntu ufite imyaka 50 ushaka ko mubyara abana 5
ubwo nibwo niyo ya age gap navugaga ese afite ubushobozi bushobora kuzarera abano bana mu gihe azaba ari muzabukuru kuko ngenza abanyiri muto yankirera azaba ari muri pension ngiyewe nzaba ntari muri pension ni ngiye uzajya gushakisha yo kurera umusaza no kurera abana so icyo rero numva ko ari yo gap yakabaye iba mu bantu bafite age age gap nyine bari muri muri izi gap z'imyaka kuko no muwo mubana byakunda nabyo nge numva ari byo bintu twakabaye tureberaho muri relationship muri age gap cyonyine ni kimwe n'uko tureba ni mu nasaza ngewe nzagira imyaka 60 partenaire wanjye afite 80 bivuze ngo rero kubera ko azaba adafite intege nkeya ni ngewe kabandoke so ese koko ndifuza kuba kaba gutangira kuba kabando ka mugenzi wanjye mfite imyaka 40 mu gihe abandi bari muri 40 batwara abana ku ishuri ngewe ndi kureba umusaza mu gitanda cyangwa nshake mugenzi wanjye turi age imwe 80 kuri 80 ajya afata mufate akaboko we mfatira igitenge twese tubana akabando kuko ntago mpamya ko de 40 ans umukobwa ashobora kwemera kuguma yicaye mu nzu n'umusaza w'umugabo we aho ngaho ibyo nibyo bintu twakabaye dutekerezaho avant bigatuma noneho ujya kujya kuri ya age ureba ngo naho kuvuga ngo age ngo bitekerezo gasirabo ngo nibwo namwubaha kubaha ntago bisaba imyaka n'umuntu mutoya bitewe n'icyubahiro uha kuba ari kiremwa muntu gusa ufite icyo twise igihe cy'ikinyabupfura discipline twavuzeho wamwubaha mu gihe umuntu agukunze agukore everything you want ibyo wifuzaga ku mugabo akaba bikora kubera icyo utamwubaha nago nubaha umuntu kuko ari mukuru nubaha umuntu kubw'inshingano ze kuko umukuru nanyubahuka se bizaba bimaze ikiwe kandi urukundo nta age rugira ahubwo ukareba bya bintu biri hagati bimwe nakubazaga washingiraho kugira ngo uvuge ngo it's that age wendi uza kumbwira uti mbona uwo ngo ariwe nazafasha kugira ngo ngewe nshake umusore uzajya unsiga mu nzu ngewe narashaje ndi bibi ari ibintu byumvikana ariko ntuvuge ngo urabona ngo ari utuntu ngo ubona ngo ukubita hirya tudafatika ariko kandi byari kuba byiza ubisobanuye kugira ngo ufashe abadukurikiye kuko ndumva bakeneye kumenya iyi age gap ihari utwo tuntu turi mu bintu byatuma uhitamo umupartenaire ukarebera ku myaka ikindi experience ye experience ya partenaire wanjye iramfasha hari ikintu nshobora kujya gucamo njyewe ariko kuko we yagiciyemo ninkimubwira nti njyewe ndi guca muri ibihe binibi ahita akubwira ati ati ibyo ngibyo nabiciyemo mbicamo gutya na gutya ndafeyiringa ariko musanga mugenzi wanjye biciyemo gutya na gutya ari sawa wowe bikagufasha kugira kuko sinzi mwebwe iyo niba mukundana n'abantu mureba juste uburyo bwo kubaho gusa bwo kuzerera urabona urukundo bavuga ko abantu bakundana babiri bagira bate abantu babiri bakundana urukundo mwe mukundana ba mwaragize mu barindagira yes ntago rero numva ko nakubakira mu kurindagira twabivuzeho sinzi mpamvu babyibagiwe ko nakubakira mu kurindagira ikindi kintu nzunguka mu kurindagira na n'uyu muntu nibi kuko urukundo ntirufatika ntabwo uzubakira kuri feelings feelings ni ikintu cyiza nawe oya ntabwo kirindire ejo mu masegonda kikagenda mu gihe you have a good feelings ariko there is even a bad feelings hagati hazamo imbi noneho ufatanye n'umuntu muri uru rugendo kugira ngo muzubake iyi relationship muri uku kurindagira k'ubuzima bwose kuko murindagira ku kintu kidafatika mwumva ko gihari kandi mufite muri mwebwe mudashobora gufatisha intoki mudashobora gushyira ku munzani udashobora kuvuga ukuri kwacyo nyine ni ukurindagira niko babivuze abambanjirije ni ijambo naje nsanga rihari nubwo koko defisi y'urukundo kuri njyewe ni urupfu it's not kurindagira ariko harimo kurindagira mu buryo bumwe cyangwa ubundi uburi burindagiremo kwa kurindagira uyu muntu tujye kurindagirana mu myaka afite ni igice azamfasha cyangwa ndarindagirana nawe at the end we aruhuke kurindagira yiryamiye njyewe ari njyewe uko murindagirana uri kubyumva cyangwa ntabwo biri kumvikana kuko ndi gukoresha kurindagira birumvikana kurindagira birumvikana kuba uyu mukobwa murusha imyaka nkaba ngiye kumurindagiza ndamuprotectinga gute
ntago wavuye ngo umukobwa ngo ushobora kumanaginga niba udashobora kuba warashoboye kumenya management wakabaye warakoresheje n'abandi bakoresha iba successful mu bakobwa batoya n'ubundi ntuzamushobora no kuvuga rero ngo nawe niba uri mutoya ugakunda umukuru ibyo gasirabo yatubwiraga ubwawe niba udafite capacity yo kuba wafasha waba umufasha ukwiriye umuntu w'imyaka 40 kuri 45 nabwo bizafailing nago ari uko rero ngo uzagenda ngo ugaceceka uzaba umusuzuguye n'uceceka so ugomba kumenya njyewe nicyo niyo idena yangira atanga ibi njyewe capacity yange igarukira ku bantu bafite experience ingana gute mu myaka ingiye ushobora gusanga experience yawe na capacity ufite ishobora no kumanaginga umuntu w'imyaka 60 kubyo nta kintu bigutwaye cyangwa se wayireba ugasanga iyo 60 birahari ariko yamvuna nkuko na managinga uwa 35 nkifatira muri 35 bitewe n'icyo nifuza ndifuza iki ibi nibi nibi nabigiyemo ariko ndifuza umuntu tuya tuganira akansubiza mu buto so unazi gituma bashaka batoya nikiye n'umuntu gusubiza mu buto impamvu ushaka se umuntu mungana muri age niki nuko mufite intumbero imwe yo kubaka ibintu bimeze kimwe agutiza imbaraga umukuru se kuki ashaka umutoya n'ubuto umutoya kuki ashaka umukuru nuko agira ngo amugeze aho yageze ibintu byose rero muri kwa kurindagira harimo inyungu iyo nyungu rero n'utayirebamo mu bushobozi ufite kandi ukamenya ngo ngewe uyu muntu tujyanye iyi ubushobozi nzabushyiramo ni kakanyabugabo yashakaga kwiterera yasize mu rugo ntago bikunda you have to be you ukamenya aho fitinga muri age fitingamo niba gase bashaka muri imyaka 45 ese umuntu w'imyaka 45 naganira nk'abantu b'imyaka 45 uzafitingamo nizi y'abantu b'imyaka 45 batarukaye niba imyaka ufite kuko we nturagera no muri 40 ese ufitingamo ariko uri munye mvuga ngo gase abone bibi ariko ziko kiri muri za 30 n'umwana mu kiganiro cyacu no mu bibi Ibi bikwi no mu bibi kuri ngo So urumva rero ibyo bintu byose mugomba kubitekereza ntuhitivuga ngo ndashaka ngo iyi myaka ngo kubera ko ageze poratirahe ndashaka iyi myaka kubera impamvu ni igituma ushaka iyo myaka niki ugishyire muri ya ntego yawe dan bizakorohera muri ino age gap yawe naza kugutereta umubwiye okay how old are you yeah I'm 45 years okay akugariza muri 45 usanga afite imyaka 45 ariko capacity ye iri mu myaka 25 okay you are out so there is no age ahonga aho none harimo gap gap y'ibitekerezo n'intego ye n'imyaka ye ubanze urebe gap iri mu buzima bwawe ese capacity y'ibitekerezo byanjye nibyo nifuza kugeraho nuwo ndiwe befitting my age ubwa iyo gap iri hagati yanjye n'ibitekerezo iza affecta ya relationship ninjye gutereta cyangwa baje kuntereta murakoze gasira wewe ufite imyaka ingahe eh oui murabizi nyine mfite 34 ans okay nimuganira asanga ibitekerezo byawe bimeze nk'iby'umuntu w'imyaka 50 ati ati ko mama musize afite 50 nashaka umukobwa ufite 50 nubwo rwose ibitekerezo bye ni nk'ibya mama ariko kandi afite 34 ntabwo yagutwara nabwo urumva arimo gap nayo ni ikibazo ariko nasanga uri kugwa muri 30 40 hejuru muri 30 uri udufite 35 guhera kuri 30 urafitinga kugera kuri 40 urafitinga uri muri middle aho ngaho iyo gap ntayibihari uburi mu myaka yawe myiza kuko ubugomba kuba ugifite imyaka 5 wisangamo no mu myaka 5 iri imbere kandi naho ufitinga kuko na urebera guye kuzavuga ngo ngiye mfite imyaka 35 ndashaka kumugaba imyaka 35 ashoko zafite iyo myaka ariko ibitekerezo kuko byanze bikunze uwa muntu murindagirana ntago ukeneye akaranga muntu ke ntanu uzaga present ikintu keneye ni ibimurimo ugiye kurindagirana n'ibiki biva he bijya he that's how it is so turebera ku myaka so bivuze rero ngo wowe nyine nakubwiye ngo mfashe biranga so niwe nakindi pole yongeraho mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro Genesis TV yabateguriye ciao ciao Genesis TV the center of happiness